Ubu kumpamagara ndi muri wese. Isusu nabutera. Ubundi nk'uyu muhiri ngo ni Butera ajya yibuka ko yohereje murumuna we ku rugendo. Nafashe urugendo kuva mu gitondo ni kitanu naje cyambwiye ngo nikika ngo muri gare Remera ngo mpagarare, ngo ubundi ngo nindangiza nimara kuharenga ngo nkate iburyo bwanjye. None ndebera nakomeje sindagishika, ubu kiri kwibaza ku kitari no kumpamagara iby'ibigoryi gusa. Nse mpamagara inombwa numva uko imbwira. Ushyire kure. Amahirwe kinaciyemo. Ariko sha ubundi magaranye ku mwabutera, ubundi wowe yibwira ko umuntu ari buze gutaha agataha gute? Uruntu rutagira n'ubwenge gusa ngo rwibuke ko na murumuna warwo yaza kubwira mu nzira. Ubu muye n'ibisambo bikayaka tuno dukweto nyambere n'aka gapira, nubwo nakaguze kamenze, nubwo kariho n'umuntu wapfu arimo ararira ntabwo yigeze apfa. Urukundo njye ndabizi neza ko yapfuye, ariko ntabwo byatuma njye baza kunyambura umupira wanjye ngo nuko hariho umuntu wapfuye ninaheza mumba amafaranga yanjye. Wa muginga si ibyo ngibyo njye birandeba. Uruntu utagira n'ubwenge gusa ngo rwibuke ko bari buze no kunyishira no mu nzu. Ibyo ngibyo ntabwo bindeba. Wanga ukuze undware cyangwa njye ndi kubona ageze ahantu hari ibizu byinshi. Niba izi ngizi ari gereza, niba ari ibigo by'inuza by'amavuriro, sinzi n'ahantu ngeze. Uzi ko wagira ngo ni bya bizu bya wa mukire w'iwacu hariya mu cyaro yororeramo inkwavu. Kigira se kibanguka nyine umuntu ave muri uyu muhanda. I want problems always. Ubu kumpamagara ndi muri wese. Alo. Wahageze se? Reka ndi muri wese nakubwe. Narwaye inzoka. Nari ibijumba, reka niyo mpamvu nabaye gutya. Ngo ntabwo bikureba. Ahubwo uce hahandi unzanire imiti y'inzoka kuko numva bimeze nabi pe. Aho numva nshobora ntabwo kanze. Naho mureka inzoka zari zimereye nabi. No. Muri pana kugira ngo binyurane. Wenda byambera byiza. Wenda noneho nawanshore na nitahe. Nicara ntabwo nabyizera sha. Ubundi kwambara ipantaro birimo biramvuna. Ko gifuza kunya nanjye nkaba numva bise mbishaka gusa nakurayo ubwiherero koko. Twasanga ariho babugize. Inzu yanjye nizo gukomanga aho banyura umusarani. Ni ese umusarani ushaka ni uwa so n'uwa nyoko n'uw'iki cyawe ushaka? Rwose ndabizi neza ko ari iyanjye, ariko wamfasha rwose nanjye nkajyamo. Niba uvuyemo waretse nanjye nkajyamo. Inzu yanjye niyo ibonyemo umusarani urabona isa n'umusarani. Urabizi n'agasuzuguro ufite. Genda ujye kujya mu bisambu wowe. Wambabarire rwose ukanyereka ahantu ubwiherero basi buri niba nanayo. Agasuzuguro ufite nanone nakwerekana umusarani. Jya mu gihuru ushaka. Inzoka nishaka zikurya ibyo n'ibindi. None se ubu ngubu hano hafi hari ahantu hari ibihuru koko utabeshya? Basi kamushyiremo imyanda. Ntabwo kujya hariya hirya muri iriya hirya ariho uhita. Sibyo? Ariko uraza kugura akantu. Ase mwana wawe yuretse akaba ari njye ubanza nkajyamo. Jya muri iyo hirya. Yes. Inkweto zindi ziraho zose ni yose umusaraba. Samukinga kuri kunywereza muri dushe. Byose ariko ni dushe mwana wavuyemo kuko nkabanza nkajyamo. Ese mwana wavuyemo ko? Wabana ase mwana ubundi ubwo wavuyemo. Ako kuntu mbajya ngo ubundi n'icyagutera. Ase mwana wabanshije ukavamo gute rwose nta nubwo uzi no kuba ukuntu umuntu wabayeho. Mwana wavuyemo kuko igihe wahereye reba noneho wanakuyemo n'ipantaro reba hano wakirambitse ubu igihe wahereye ntabwo wavamo. None se ngewe ndi munye he? Ese mwana ziriya dushe wowe wazinigwa bakubwira ngo ujyemo baguhaye naho kwituma wazijyamo. Sha mwana bute mwana wavuyemo ko? Ase mwana bute rwose wamfashije ko nanjye hari igihe watwazahurira ahandi wasigaye mu cyaro kuguru kandi ibyo nanjye nazabikwishyura. Kirava mwana wanjye nigire. Ese mwana wabanjije ukavamo ko? Uretse sha, uretse. Igihe naguhereye umusarane wanjye. Nubwo wakabaye utarawugeramo. Ase urabona naje nkasangamo undi muntu. Ariko bute amasezerano twahanye urayibuka. Hari cyane. Ndashaka kwituma mbabarira basi jye ndeke basi jye umusarane kuko numva nakubye. Ariko hari winjiyemo nk'aho ariyo so yacukuye. Oya. Ese upfa kwinjira ahantu utazi basi mbabarira njye kwituma kuko numva ameze nabi kabisa. 1000 hano hafi aha ngaha 1000 hano. Umva reka nkubwire basi. Hanjye nanjye muri nibona ngarutse hano nzayaguha. Iminota ingahe? Iminota 2 irabaye. Iri 2 yonyine. Ntabwo irenze? Ntabwo nyirenze. Ndabona asho. Sawa. Kiravuga. Umfasha. Uretse garuka hano tubanze tuvugane. Ibintu bya mbere bigenga ino misarane ya hano. Izi bintu bigenga ino misarane ya hano. Iyo minota 2 umbwiye. Uyirinde kuyuzuza utayimya no hejuru. Ariko ukuntu mbona ushaka ko wajya ngo uza ibiturage byose turabizanye nk'aho bagejeje kubisoroma mu misarane. Ngira vuba vuba ngenda ndumva meze. Goreza genda vuba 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 vuba. Ase ko baracucitse kutambwira ubundi. Nabyibutse. Wambwiye ngo mare minota 2 sinkuzuritse yose sinayinye hejuru. None ubu ngubu amasaha amaze kubangahe? Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwira Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizemo ibiha power.